Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Uwo munsi imishinga nari mfite yashyizweho akadomo kubw'uwo mwana wantwaye umutima, mpita nk'umutura. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Ubwo uwo munsi yaratashye, nanjye ndataha, twemeranya ko tuzahura ubutaha. Icyumweru kimwe cyambereye nk'umwaka. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Kwicisha bugufi bw'uwo nakunze byatumye nigengesera ngo atacika. Imitima yarahuje, twese twaratwawe. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Car Free Zone, mba mpakuye umukunzi, duhita dupanga umugambi w'urukundo, inshuti n'ababyeyi baduha umugisha. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Ufata inkware mu kwahora kamanitse, ngenda n'amaguru, imodoka ibiraje, wamukunze aturira nguhere lifuti. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Sibwo nguye mu kantu, umukunzi antunguye, naramukundaga namutinya, mbajije aho njyana ingiye aho ugana. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Amahirwe yaransekeye uwo munsi, ibuye rimwe nahise ryicisha inyoni ebyiri, nta n'idunda kubw'uwo mwana. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Yampaye icyizere cyiza mu buzima cy'uko ibyo nifuje azabifashamo, ndiho nzi neza ko amata yabyaye amavuta. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Kigali Furaya, Car Free Zone, isuku n'umutekano bizwi na bose. Garuragutse nk'uko uwaguhanze yabivuze. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda. Kigali Furaya, Car Free Day, isuku n'umutekano bizwi hose. Kigaruragutse, uwaguhanze yarabivuze. Car Free Zone, nahakuye uwo nkunda tugendana n'amaguru, nitegereza ingendo, indoro ye n'indeshyo byatumye mukunda.